Ntabwo nagushatse kujya wirirwa ushaka gufata umutungo w'urugo uwujyana mu bagore. Ducana tugende. Naho ujya washyano wenda kurutwa. Mbega batayo, mbega bataliyani! Niko nyagushaka ukaburirwa, ngo uri iki? Ni umugabo, hari icyo utumva se? Uyu ni tuzi. Run. Oh my God. Ngaho ndebera abaturage bo muri Kagona, bahamagara abayobozi, bakabaha gahunda, bakabatura ibibazo. Umuntu yabatumiza mu nama, yahagera agasanga nta n'umwe urahajya. Ubu ibi tuzabigumamo koko? Ngaho nimundebere koko, nk'ubu ngubu nakwigendera bakavuga ngo umuyobozi ngo ni umugome. Ubu igihe kizagera bajye bavuga ngo umuntu ni umugome, ngo ni umugome, ni umugome. Economy ntabwo ariko bayikora, man. Ariko ziriya ngo nazo ntabwo zongera kumpamagara ngo nzi. Reka da. Oh my God. Reka se, ntabwo bazongera kwica igihe, kandi ubu nazinga nkigendera. Ngaho nimundebere koko, twavuganye saa 8, none dore saa 9 zirageze. Mana yanjye, kandi ubu nakwigendera. Umva rero Cadette, mugore mwiza nitoraguye mu mihanda bagutaye, nkagushyira mu mago kugira ngo umbere mama w'abana banjye. Naje gusanga bidakunda kuko uri indangamira, niyo mpamvu nshaka agatanya. Niko wa gatana n'amahanga we. Ego, mwabashizemo, uriya ni umugore, ni inkuba, ni isasu, ni iki? Ego komana, kanongere ndebe neza. Urinda ujya kwaka gatanya, twe ntitwayiha. Yego ko wanshinze. Inshinzi ni bene wanyu. Ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power. Ni inkuba imwe itagira amazi. Muceceka aho ngaho nyine, murumva igihe mwahereye we, wagira ngo ni amasasu. Mwicazwe hariya mu telefone. Uyu si umuyobozi, ni urwandiko. Cishwa hano wicazwa aho ngaho baduhe gatanya, icyo wigeze biragaragara. Ubu ni saa ngapi ko? Oh my God. Twavuganye saa 8, saa 9:30 zirageze, mwari murihe? Muyobozi, nari nakurubanya, nakuruye, umva yayanze ku Urankurubana se ndi ihene? Uko uzi ibyo uba wakoze, reka baduhe gatanya nona, muyobozi dufashe. Mutuze, ibyanyu ndabimenya. Muzibe aho ngaho nk'uko nabibabwiye, ibyanyu ndabimenya. Kandi iri shyano rero ndarabwira ngo rizayica. Urabwa ntabwo uzi kwikana. Urahinga, urambaza iki? Urambaza iki? Muyobo. Habaye iki? Ni inkuba. Kandi iri shyano rero ndarabwira ngo rizayica. Kandi iri shyano rero, ndakura gatabaze mbanze yakuri kumata. Reka mbanze nkubaze, niyo witora ukajya kundega mu nama, uba wumva burozi rwose zawe zifunze cyangwa birajagajiga? Mbanze mbifunge neza. Hey, niko se wanda. Yesu we, nakuri ipfizi y'akarere. Fezi na so wanyu. Ongeraho na bene wanyu. Iki kicucu jya ukizaho ugezaho nyikunyita ipfizi jya y'akarere. Uburaya bwawe bugukozeho. Nyakurara uhinga we, ubu njya kuraraguzwa udahari. Wa mugabo we, nagushatse tujya twubaka urugo, ntabwo nagushatse kujya wirirwa ushaka gufata umutungo w'urugo uwujyana mu bagore. Ducana tugende. Nyakura naho ujya washyano wenda kurutwa. Mbega batayo, mbega bataliyani! Oh my God. Ariko ngajye nagorwa. Vuga Sonia wakowe yago. Kagorwe n'umuruho ugorwa washyano we, urahinga, uravoma, urateka, si ukwicara inzara ukazoza ukajya wuzazijyana ku isoko n'ikirere ukoza. Ngagi, twubahane. Aho kabereye ndavuga nako kakavuga. Agaki? Akora atoraguye imihanda akarishwe na bwaki, nkakazana nkakondora. Urumva utangiye kuzana nyashi, none utangiye kunshiga n'izosi, uribeshya mada. Niko nyagushingwa kirida mu maso nyasha baraziye. Umva ngagi, ibyawe uyu munsi birakemuka, tugende, birakemuka uyu munsi ibyo wigize. Tugende ibyo wigize. Ako madara, kuvuga mu isandi kwawe utumye umuyobozi n'abaturage bose bigendeye. Yagiye si umuyobozi ko ari ubwoba bwawe, singura aho yihishe. Yabaye ya data. Ego wa mana we, mana y'u Rwanda, urugo rwa Ngagi noneho nzarushobora aha. Umva mada, bitewe n'ukuntu uvuga, umuyobozi n'abaturage bari bihishe. Si wowe ubitera. Ahe, muceceke aho ngaho, murumva igihe mwahereye. Ese ubundi abandi barihe ngo dutangire inama? Mwicazwe hariya dutegere, cyangwa dutangire gutya tumeze, abandi ubwo nibaza barafatira aho tugeze. Mugire vose mwicare. Akuse mada, igihe rero tweshe bana uranjyana hehe bundi? Uwakubona ugenda aragira ngo uri umugabo, uri imbwa, uri rubebe, uri isumbiri. Mada, nsanze woroshye, iyo ni inkuba. Erega abagore twatoye yego. Iyi noneho yo ni batayo y'ingona n'imiserebanya. Nawe rero ubwo wajya mu bandi ngo ukigurira icupa. Yego ko mana yanjye. Mana ya mana yawe iki? Ariko Imana yaragowe. Oh my God. Niko wa mugore we. Niki? Naragushatse cyangwa ni wowe wanshatse? Niko nyagushakwa n'iminsi we, nyagushaka ukaburirwa, ubwo nawe uri umuntu wajya mu bantu ukavuga ijambo. Ntavuga se, sindi umugabo mu rugo? Niko nyagushaka ukaburirwa we, ngo uri iki? Ni umugabo, hari icyo utumva se? Uyu tuzi. Si umugore ahubwo ni haduye. Mbi cyane ahubwo. Ndabihamye namwe, ibi ngibi ntabwo bibareba. Bite turabasa, ntabwo aribyo byatuzanye aha ngaha ngo tubikemure. Ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha. Kwicara harajya vuba, namwe mwicazwe aho ngaho. Oh my God. Cezwa aha ngaha. Mu gitabo cyanjye sha. Yesu we. Niko se mada, ko mbona ufite amakare, wariye bushari cyangwa wariye amavubi?